Gahusha inkuba inkoni gukubita ikwanura ikwanike kuri tuwarete, umere nk'uruhu rw'imondo wanturiwe. Irakakurira abawe wese ugasigara wenyine. Gasigare mu Bugesera wambaye ibirenge, umuhanda wuzuye imena ry'amacupa, kandi ugiye mu Busanza wa mabyiho. Gasohokane nawe mu kimansuro kagira ipeti ku rutugu wanturiwe. Uretse ubwenge buke ugira, uwo mwana w'umwaka wamubwira bigakunda wowe. Ndeka, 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 nacitswe, mbabarira fandigwe. Salama taliba. Noneho kunzindikira nkagenzwa n'ikimi gitondo. Sha, narinje kugushinyagurira, numvishe ngo bakubomaguye umutwe bawumennye. Sha, uri umurambo ugenda pe! Ni ubwa mbere mbonye umurambo ugenda. Hakumwana taliba, ubwo nibwo bushuti bwawe koko? Kwirwa umbwira ngo mbonye umurambo, mbonyemo umurambo ugenda koko? Mwana, uri igicucu kabisa. Igicucu ni nyoko utarabanje gutekereza neza ibibazo ushobora kuzahura nabyo kuri iyi si. Ndi igicucu? Fuck you! Banza uhame hamwe wumve. Ahubwo mbwira vuba, mpereza ibyanjye. Ibyawe, ibyawe nyuma y'uko ameze gutya nta na Paul, ahubwo urazindutse ngo uje kunshinyagurira, wangegera y'umutwe mu bihu w'isi. Ngo ndi isiha? Urakoze cyane. N'ubundi ntabwo ntunguye iyo bagukubita bakakwica. Ikibazo ni ukwirirwa undongorera umugore. Urakarongora inkuba ukubite kumenagura ugutwi gushyire ku butarika. Uragatarika amaso mu mirwano irimo amasasu y'inshinge. Uragashinga ibisongo munsi y'ibirenge kandi ufite urugendo rw'amaguru mu gitondo. Gatondwaho n'urume ku nnyo mu gitondo cya kare wagihwininiwe. Kaninagira igisongo mwino. Gasongo kamenya kamera nk'ayashaka. Gashakirwe mu bazima kandi uri mu bapfu. Gapfuka umusatsi nk'ikiringiti cy'imfashanyo y'abavetinamu wagisaziwe. Gasazire kuyanyata cyangwa usazire insinda wa gicucu wangegerawe. Kagerwa ibere mu gahanga wagisenzegerewe. Gasenza imbwa zo mwa Peteroni zitakunyura wataka izo mwa Kalisa wagisigarizwaho. Gasigare mu rukiko wenyine n'umuburanira asoma aho wagiteraho. Aterwa amabyi mu maso dore ko amacumu aterwa abagabo wagicuriwe. Gacurame muri fose ya metero 100 wagihushiwe. Gahusha inkuba inkoni gukubita ikwanura ikwanike kuri tuwarete, umere nk'uruhu rw'imondo wanturiwe. Irakakurira abawe wese ugasigara wenyine. Gasigare mu Bugesera wambaye ibirenge, umuhanda wuzuye imena ry'amacupa, kandi ugiye mu Busanza wa mabyiho. Gasohokane nawe mu kimansuro kagira ipeti ku rutugu wanturiwe. Kandi uri byiza nkuturire wa gitambo cya Nyabingiwe. Gatambagire mu irimbo hapima ubuso ngo uhubake. Kubaka mu manegeka inkangu ntiza ntigusige wama. Wumva igihe bwahereye nta mpunzi. Gahunga uhereye gahungiye mu isinga y'impyisi kagusohora nabi wa gicucu. Urafata mfataho icyo kafata ikara ishyushye yuweni we, urambaza si wowe wakigwana firimbi. Do, reba uburyo bwawe. Kandi mutubabari. Ninjye ugiye ngo mpempenyesha. Ega fandi, ni ingegere yanzindukiye, naho ubundi ntabwo ariwe twabwiraga, niyo nari nikubwira. Babiloni gusa. Ubu se ko nanjye mu kibazo cyawe ndacyakigiyemo n'uburyo umbwiye ngo nihunge mbe? Afande dukunda, hunga uherye curika akabona ubundi. Niwakumbushe tu mkadownload. Ariko mbere y'uko uhunga da, nabanza asobanure iby'inda yateye. Kuba bamubomeye gutya ntabwo bikwiye ko yakoze icyaha. Yateye inda umwana w'imyaka 1, umwana w'imyaka 1. Rata fandi, wikumva ibyo uriya muzahina ari kukubwira. Ceceka aho ngaho, banza umbwire iby'iriya nda wateye. Fandi, umva nkubwire. Ubundi fandi, wereka nkubaze, uretse ubwenge buke ugira, uwo mwana w'umwaka wamubwira bigakunda wowe? Ubundi ubwenge buke kandi ndagifunga. Ako fandi, ubundi nkubaze, reka njye nkubaze, ubu urabura gukurikirana ibikuzanye ukaza kumva ibyo ntumbagane iri kukubwira. Ubu se uramfunga, uwabona unyujeho umuntu umeze gutya ngo ugiye kumufunga, nanjye ubwanjye ntabwo mufite na ndi umurambo napfuye banyishe, nawe ngo bajya kumfunga. Ubu si ibyo ngibyo bikuzanye? Umurambo se uravuga? Yego, ntabwo uvuga, ariko se uwabona unyujeho umuntu umeze nka gutya koko bavuga ko umujyanye hehe? Wowe kurikirana ibikuzanye, unkorere dosiye yanjye, ngewe mfungisha abankoze gutya, ariko weho ko ngo ibiri gufunga iriya ntumbagane yihoreye. Ufite amagambo asesereza. Icyiza ni uko nakureba ukabaga ukifasha. Ariko fana, ikigoryi, wabonye umuntu ubaga wenyine ko? Njye ndi ikigoryi? Nacitswe. Ndeka, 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 nacitswe, mbabarira fandi we. Ariko ubundi ugira ubwenge? Mbabarira fandi, nacitswe. Afandi, nta munini ugira koko. Nagutera akato. Nibo baragipomagura ndagasa. Kichwa chenyewe filimbi. Kanani njye gushyiraho akanjye sha. Kuchomelea mageti. Nta n'isoni. Kuna vituko. Mbabarira, nacitswe. Awe. Niwakumbushe tu mkadownload Sasa application fani. ya Ticha Zungu. Mjifunze Wakijyanye ubundi ukajya kugifunga cyangwa gikubita n'ikintu cyose sha. Akira, akira. Iki? Sitariba, ujye koko uri pirata ugeze hano uba uri guhafa n'umuhinga wo mu bitego. Uri igicucu pe. Gatafari, kumvikana, njye mbabarira rwose, mbabarira. Igicucu ni nyoko. Afande, akira n'iribera turimo kubeta umutwe w'ituhwanye. Ubundi ubugome bwe, uyu ntabwo akwiye kuba mu bantu, akwiye kwica. Akira n'iribera ahubwo uhite umufata, sibyo? Pu, nawe mvane ibyibuye aho ngaho wambesire. Gusa ubundi fani, njye reka nkubaze akantu kamwe. Ubundi umusevira kurusha ubwenge gute kandi uri fani? Arakosha ngo unyice, numara kunyica mu kanya bakurega wakavuna, utangire wibarishwe ngo ibi ni ibiki. Ubu nta kindi kintu wakora usibye kuzana ibintu byo gukubita umuntu. Ariko sha, nta n'impamvu yo kugukubita.